turi ntabwo twaje muri urusengero nk'abaje gusenga. Ubutumire mwabonye mwese ni ubutumire bw'umushinga witwa Imuhira International. Ndibuze kugaruka uwo mushinga cyangwa se iryo shyirahamwe burakoze cyane. Igaruka cyane ku bintu birebana n'umuco wa Kinyamurenge. Hari imico itari myiza, hari n'imico iyo mico twarayiretse kubera ko twarakishijwe, ariko hari indangagaciro z'umuco wacu, hari n'ibindi birebana n'umuco nabyo duha agaciro kandi nanone bidufasha mu gikristo. Hamwe n'ibyo rero twashatse nicyo cyatumye nari mbivugiye iki, ni impamvu zo kugira ngo mumenye aho mwicaye mwatumiwe n'uwo mushinga witwa Imuhira International tuza kugarukaho muri aka kanya. Rero reka ndabakiriye mwese abantu mubashe kuboneka hano. Ndakira abagize komite y'Imuhira International. Imuhira International ifite abantu bari muri komite yayo hano, ari busabe guhaguruka cyane, ariko abahari mwese mwumve ko mwakiriwe. Hari umwanditsi wavuze ngo tivyoroshe gutandukanya umuco n'indangagaciro ziwugize, kuko ahanini umuco w'abantu ugaragarira nyine mu ndangagaciro. Indangagaciro nazo ni iki? Indangagaciro ni imyumvire, ni imitekerereze, ni imigirire myiza bishingiye ku muco uranga abantu. Subiremo. Indangagaciro ni imyumvire, ni imitekerereze, ni imigirire myiza bishingiye ku muco biranga abantu. Icyongeyeho, indangagaciro ni ibimenyetso ngiro n'imyifatire myiza iranga abantu. Ni ibimenyetso n'imyifatire myiza biranga abantu batuye igihugu kimwe cyangwa igihugu iki n'iki. Ni ibikorwa ndangamuco bya ba nyiri igihugu kandi bifuza ko byahora bibaranga bikanabitirirwa uko ibihe biha ibindi, bikaramba cyane, bikaba n'amahame y'uburere atozwa abatoya. Bikaba amahame y'uburere atozwa abato cyangwa se ahora yigishwa abatoya. Reka mvuge ku ndangagaciro nkeya tuze gufata umwanya w'ibibazo. Mu ndangagaciro nazo ndagerageza kuvuga izitari nyinshi cyane, nazo zogera kizo ngizo nari navuze mbere. Iya mbere, indangagaciro ya mbere mu Kinyamurenge yabagaho ni ukutabesha. None ubu nyine kubera ingaruka dufite zo kugenda dutakaza umuco, kubesha nicyo umenya aricyo cyaha gitoya kiriho. Ariko basogokuru ibo bavugaga ko icyaha cyo kubesha ari icyaha kibi, kandi umunyamurenge wabeshe kera yahitaga amenywa, bakaza bamumenya ku inivo yo mu Rurambo bakageza inganje ngo runaka yarabeshe. Murumva ko kitari ikintu gikomeye. Ako ni nkako gace ngira ngo mu Rurambo nyine n'inganje no mu Mibunda no mu Bibogobogo, ngira ngo niyo Eliya isa
nikubiyemo ubwoko bwacu bw'abanyamurenge, kwari ukutabesha, birindaga ikintu cyitwa kubesha. jewe nabanye n'umusaza umwe w'abasinzira b'abasangana, naranamwiboneye, yapfuye vuba ngo nindasesera. Baratubwiye ngo umunsi abazungu baza bagera kuri Minembwe, cyari igihe cy'abajenesi, araza aravuga ati abazungu bageze kuri Minembwe. Atabajenesi nibabimenya ko ari wewe wabivuze urapfa. Ati none nibakubaza uhakana uvuge ko atari we, pakane nje wiboneye abazungu n'amaso yawe, ati nababonye urapfa. Ati nishake gamfa ariko nababonye. Mukanya nyine ubwo abajenesi baba baraje, nicyo gihe abana batoya gabo ubwo bari bagikorana n'abajenesi, nkayo yari leta bari basa n'abari cyane baje gasaba abahungu mu muryango. Baraza bati hari abantu bavuze ko hari abantu babonye abazungu hano, kandi nabo bari babizi ko bahari, ariko ni inyenda muvano bashaka. Ati hari abantu bavuze ko babonye abazungu hano. Ndasesera ati nababonye. Ati twari twazonona arabzungu. Ati nababonye. Yewe ndasesera wabonye abazungu? Ati nababonye. Ati yoshi tugende. Ko nyine bagiye kumwica, bama bamushorera. Imana nyine zo kutabesha, zo guhagarara mu ndangagaciro nziza, ngo bagere imbere. Abazungu baturutse Gakenge, kera baba bakubisemwe amabomba, bamutaho ariruka aragaruka. Aho ati ko nkise kandi ntabeshe. Ese iyo ngaruka nabeshe nari guhitira hehe? Urumva indangagaciro muri makeya, wemera ingaruka zazo aho kugira ngo utakaze iyo ndangagaciro. Icya kabiri kwari ukwiba. Kwari ukwiba, kwiba cyari icyaha gikomeye cyane. Icya gatatu kwari ukwimana. Umuntu yakoraga ibishoboka byose kugira ngo atange, bazareke kuvuga ko yimana, atange. Musa mwumva iyo babe banafomora ko bavuga ngo imfura ngo niyo bagendana timusige, ngo niyo basangira timucure. Hari umugabo w'abatura bazatubwira amateka yiwe, ngo yarasuhuye, keraga ntibagiraga inka nyinshi, zari inka zingahe. Uwo musaza arasura w'abatura, igihe ari mu kiraro muci rya Kananira, igihe ari mu kiraro, imbwa y'umutwa mwira wiwe imuserukaho yanga gutaha. Tariko iyi mbwa ije muri aka Kananiro nta mata mfite, ndayigira gute? Imbwa y'umutwa izagwa hano inzara, amata y'ijoro ntayanywa akayahereza imbwa, ayakumanywa akaba ari yanywa akaragira, ariko bwira akagaburira imbwa y'umutwa yatorokeye mu kiraro cye. Hari abantu benshi bavuga ngo ni ubujiji, nuko udashaka guhemuka, tiyakwikubira ikintu ngo arye ahage. Imbwa iri mu maso yiwe ushonje. Mbwira umuntu wigomwaga guhereza imbwa y'umutwe, urabona ko yokwimye umuturanyi. Kwimana cyari kitangaza. Indangagaciro yo gutabarana, yo gutabarana, gutabarana ni icya kane. Ubu mubona turaha ahanini twatereranye bagenzi bacu, kandi njewe iyo mbigezeho usa numva ngiye kugira nk'amarangamutima, bikangora kubivuga. Ntimwabonye umusore umwe wivuze ngo ni mwene muzungu uriye, narabicaje mu nzu ndababwira ngo ariko ubu muraha
ko murakora iki, mubaza iki ko mudatabara? murumva nyine uwacu tuba turi kumwe nawe uburyo ababyumva, ntabwo murabyumva ko mudatabara. twebwe tutazi Murenge, tutazi n'aho twava, bose ni nk'abavukiye mu Rwanda, ntibazi epfo na ruguru. ayo mazina gusa ngo ni ab'inyawarinda. kudatabara ni ukudakundana. yego ndabyemera hari uburyo bumwe n'ubundi dutabaramo, ariko twakagombye kugira abenshi abantu batoya bafite imbaraga bagatabara. none murabona twaje ngana n'iyi myaka, kandi yewe mu butoya nari mbambutse n'ukuri, nta musore wo kwirutse ngo asige ntibyabaga, nari mbangutse bitangaje. je n'undi muhungu w'abasinzira, abahungu babiri b'abasinzira, aho ni Semukiza na Kabwiza mwene Biroromero. imbwa yanyuze muhana yasaze y'abapfurere, turiruka, Semukiza arayikurikira, jewe nca hepfo, Kabwiza cyane uje kugera mu irango ry'umusozi, turayitanga turayica. nari mbangutse, ariko ubu nyine naha gusimba ahangaha gusa kugira ngo nse kuri altari, nuko wasimba nyine nafashe umugongo. none ko nije mutezeho ngo nzatabare nje mu Minembwe gutabara ku rukundo rwo nari navuze nico ndangirizaho cy'uburyo bwo gukunda igihugu. kudatabara ngira ngo no mubzo uvuge gutabara na general ni no mubzo abanyarwanda, iyo twabaye mu bintu bya gacaca, iyo bavuga ngo wari ufite uburyo n'ubushobozi bwo gutabara, tiwatabara, ibyo ufatwa n'urubanza nk'uwakoze jenoside. none murabona muricaye ahangaha mudatabara abantu ngo mugire gute? mu bintu biranga umuco wa kinyamurenge ni ugutabara. abakobwa baje kugira ngo ni abakobwa, muzi igihe uburinganire bwatangiye, ngira ngo ni mu ntambara ya kabiri y'isi, bamaze kubona abagabo bahaye bashira, abari mu nganda nta bagabo bakirimo, binjira mu nganda barakora, nta nawe abigishije uburyo bazaga bazikoramo, barakora. abantu ngo baje kuva ku rugamba yamhanye ati ba bantu nabo erega bokora ibi bintu, n'abakobwa mworasa mwo kwikorera imitwaro y'abasaza banyu bahaye batabara abantu. je hano mu ikanisa nza mbivuga, baje kuvugaga ngo izo ni inyigisho z'abantu bataye igihe, ngo z'abasaza zitakiriho, nawe izindi yo nizigisirimba nizo ziba zigezweho. abo nibo bubashwe, nibo bagenda batwazwa, bakenda gutwazwa n'amaso bafite. none murareka gutabara n'ukwanga gukunda igihugu. iyo utererana mugenzi wawe ufite uburyo umutabara, ni igitangaza, kandi kiranga yuko tutanashaka gutabara. nguyu Chairman Esegisisariye Chairman nguyu hano twagize urubuga hano na Pastor Raymond Wenzambo n'wishishikaramo cyane na Chairman, tugira urubuga hano rwo gutanga amafaranga buri kwezi. ndibuka umunsi tubitangira navuze dutanga amashiringi 100, bari bampitanye ngo amashiringi 100 ngo azamariki, ariko tibigeze bayatanga n'inshuro 3. none nitunanirwa gutanga, ejo bundi hari abantu twari turi kumwe dukora imibare muri Nairobi yose, dutanze amashiringi 100 yo gutabara, dusanga ni ibihumbi bigera muri magana. twari turi kumwe oya si
muri 300 bariko babibarira mu bihumbi 4,300 z'amadolari, ngo ayo mafaranga agiye aboneka buri kwezi. Kandi twabariye ku ngo, urugo apana njewe n'abana bakora, urugo rwonyine gusa tukageza ibihumbi bigera kuri 3 cyangwa 4. None ayo mafaranga tukamenya ngo naya buri kwezi, kandi wenda hari n'urugo rwotanga 500, hari n'urwotanga 200, ariko twabariye ku ijana. None twebwe dutinyuka tukananirwa gutanga amashiringi 100 ya buri kwezi. Ariko nituvuga ngo nimuze dutange amafaranga y'umuhuro, twabe dutanga amafaranga, ejo tuzakorera budget yo gukora takataka kugira baje kuyamena, twabe dutanga ibihumbi 30 z'umuhuro. Umuhuro imitsima n'isoko twamaze kuba binda gusa. Cyangwa umuntu naza akababesha ngo dore ngo ahaharaka, ngo ahaharaka, ngo nimuze w'inkwakuzi natanga amafaranga uwa mbere 1000, abantu bakaza bazigana kuza gutanga amafaranga. Ariko nituvuga ngo nimutanga amashiringi 100 atabara bene bamushenge bahayiragwa ku rugamba, bakecuru bamushenge. Bene data, dutange amafaranga ashire mu kanisa, ngo ko muragura abadayimoni, tuntu tw'abadayimoni tuzanwa n'udushitani, tubazubaza kumenya n'Imana, tubazubaza kumenya n'Imana. Ariko ibyo akaba ari byo wikura n'abana bakaba baburara. Bene data, tugire gutabara, umuco wo gutabara. Sinirirwa mvuga ingaruka zo kudatabarana, murazumva. Ishyaka ndangagaciro bagiraga ikomeye ryari ishyaka. Reka mpere ku Mirara. Kera bagihora kubera ishyaka, umusita agapfa mu Rurambo, undi muntu utuye mu Bibogobogo akaba yishe mwene wabo wa undi wicaye mu Bibogobogo, tazi n'amakuru uburyo uwo muntu yapfuye. Byaremaga ibintu bibiri: wa wundi wapfuye, uwabo wo mu Rurambo akamenyaga ko yapfuye amuzize. Kurumva wewe umuntu agapfa ari injazira, kurumva uwo muntu no mwibagirwa. Icyo cyabaga kiremye ubumwe n'ishyaka ryo gukundana. Yumva mwene wabo ngo yaramuhoreye, tabahoraga kabiri, ngira ngo nibyo, yahoraga rimwe gusa. Yumva yuko namuhoreye, atuye mu Rurambo kandi sinamuzi, ariko numvise gusa ko ari umusita. Umuntu yamenya ngo umunyamurenge bamurenganyije, be nubwo yoba ameze gute, kamutabara, kamurenganura kubera ishyaka no gukundana. Bagiraga ishyaka ritangaje, bagiraga ishyaka. Ndangagaciro yindi, nta muntu wacuraga undi nk'uko twabivuze, nta muntu wacuraga undi tiyoriye ngo acure undi muntu. Barasangiraga, bagasangira ibyabo. None ubu nyine aho twabereye n'abakirisitu, bamwe bari mu kubura ibyo barya, abandi bakabura amafaranga yo kwishura za takataka. Zabaye nyinshi, bakamena imitsima, bakamena imiceri, bakamena iki, abandi baburaye. Hari abantu baza bibesha, ni nacyo kibazo dufite gikomeye cyane. Bakagira ngo none Bibiliya ivuga ubukirisitu ngo igasiga umuco. Kutiga ni igitangaza. Bibiliya burya mubona, Bibiliya iguhera ukiri urusoro mu nda ya mama wawe.
ikakuzana kugeza uvutse, ikakuzana kugeza uri umwana, ikakuzana ukaba umwangavu cyangwa ingimbi, ikakuzana ukaba umusore kugeza ushatse, ikavuga uburyo ukwiriye kwitwara no muri fiyazaye, ikavuga uburyo ugomba kwitwara mu gihe washatse utabyaye, ikakubwira uburyo witwara mu gihe watunze, ikakubwira uburyo ugomba kwitwara mu gihe wakennye, ikakubwira uburyo ugomba kwitwara mu gihe utabonye urubyaro, ikakubwira uburyo ugomba kwitwara mu gihe ubaye umusaza. ariko abantu kwa musanga Bibiliya ukazugira yandikiwe mwabo nkaho ari iya sekuru. Bibiliya ni ubuzima bwa muntu. Imana ntiyari kuduhereza ijambo ryayo izi ko dufite imibiri ngo ireke kugira ibigenga imibiri yacu ngo bigenge n'umuco uturanga. Gira umumvisi icyo badusomeye. Imana niyo yadushiriyeho imipaka, Imana niyo yadushiriyeho imvugo, Imana niyo yadushiriyeho indimi tugomba kuvuga. Kandi uyu muco duhe tuvuga, umuco urangwa n'ibintu byinshi, wenda baraza kubivuga abandi, n'ibintu byinshi. Imibereho y'umuntu yose ni wo muco. Reka ngende ku kindi twari tuvuze cy'indangagaciro ni ukubaha. Twubahane haba mu mvugo, twubahane tuze tumenya uburyo tubwira abantu. Wubahira umuntu uko akuruta, wubahira umuntu yuko niba ari chairman wawe umwubahire ko ari we mutwara ugutwaye. Bibiliya ibyo ngibyo byose irabyemera, iranabivuga. Ako naratangaye na Bibiliya, ako abantu batazasoma Bibiliya mugira amakosa akomeye. Ni ukuri muze mukora ibishoboka byose, byibura buri gitondo usome Bibiliya kandi ubwire Imana ngo Mana pishurira icyo ngomba gukora kuri iri jambo umbwiye. Imana izabikwigisha. Bibiliya izivuga n'uburyo ugera mu nzu y'undi mugasangira. Bibiliya ikavuga n'uburyo ugomba gusangira n'abayobozi b'icyubahiro. Bibiliya ivuga n'uburyo ugomba kurya ibyo kurya biryoshye ukamenya uburyo ubyitwaraho. Bibiliya ikakubwira n'uburyo ugomba kwicara mu nzu y'umuturanyi wagiye gutoreramo. Ako murumva icyo kintu ko ari cyo twigisha uburyo bwa kiroho kigasiga ibintu by'umubiri tishoboka. Tuze twubahane rwose. Ni ukugira gahunda. Ibi mubona twica gahunda ni indangagaciro ya kinyamurenge twica. Mu ndangagaciro bagiraga ni ukutica gahunda. Umusaza agasezerana n'undi, umwe avuye mu minembwe undi avuye mu ikarati, ngo bahurire mu mikenge, cyangwa umwe avuye mu bijombo bakavuga ngo bahurire kuri rwerera cyangwa bahurire mu mikenge, kandi ngo duhure ngo izuba ritangiye guhengama rivuye hagati, kandi guhengama riba rigeze saa 7 saa 8 ryatangira guhengama ba uvuye mu bijombo akabageze mu mikenge, uvuye za kabingo akabageze mu mikenge bakahakunda. Nta telefone nta saha, akavuga ngo ndagutegereje uzangeraho ku gasusuruko si nko mu masaa 3 akabamugezaho. Kwica gahunda cyari ikintu kibi, wongere ngo kibi. Guhana bagira ngo indangagaciro guhana, banahanaga bihanukiriye. Guhana none ubu nyine twebwe aho guhana ahubwo tuburanira umunyacyaha. Nguwo umuco tumaze kugira, tuburanira umunyacyaha. Habe n'aya makanisa kumubona akakavuyo dufite ni ukuburanira abanyabyaha. Umuntu akama yitokeza akavuga ngo
ndakora gutyo, ntazi ko pasiteri ari we uyoboye itorero. kandi burya umuyobozi ni uwo kwerekana icyerekezo, si we nyiri itorero apana, ariko umuyobozi ni uri imbere y'abandi akaza ababwira ngo, kandi nawe akaba yatanduye cya cyerekezo, akizi neza, akizi yanagisobanuye. Timwabaye abungeri, ninde muntu muci wari waragira atabanje kuja gutandura urwura azaragira ejo? Yabanzaga kuja kuhatandura. Habe niyo wamaraga kugera ahantu ukakeka yuko akakabira ati uburyo mpaye nkabona karimwo tikoburamwo uruzi, ukamufata umuhoro ukaja imbere yiwe, ukabanza ukagenda ugatemura neza kugeza ubonye uruzi. Wamara kurubona ukahagira neza, ugatema rero inzira inka ziza gucamo. Wapfaga kuziyobora, habaga inka z'inkwakuzi zikaba zikukurikira zigeza gucamo. None ubu nyine umuntu ari kubwira abantu, yewe naratanduye, hari ibyo Imana yanyeretse, nimuze mbereke. Ngoya ngoya, kandi abantu bakama bapfa kwama bapfa kwama. Bagiraga umusaza umwe basinzira wagahayo cyane, mwene wabo wa Pasiteri Kayira, nyine ni n'umuyiro. Abazungu umunsi umwe baramukubita cyane ngo ni biroromera, yaragiraga agahayo birenze urugero. Baramukubita ngo baramubwira ngo pita ya yuru. Aho ubwo bambwiye pita ya yuru, ndapita ya chini. Ngo navuga ndapita ya chini ngo pakira, bakaba baramukubise kandi ngo ngaho gapita ya chini, ubwo rero uko ndapita ya yuru. Gukorera uko kwacu ibyo niko twacu twabayobora. Nimuze, yewe hariho umuntu usinzira, hariho umuntu wayitanduye, nimuze mbereka umuntu akama yango banyuranyura umuryango uraha. Guhana rero, abantu bakwiriye guhana umunyabyaha, ariko bakamuhana mu rukundo. Mu rukundo. Hari na bamwe bumva na kurya bakunda kuvuga ngo gutenga mu makanisa. Akenshi rimwe na rimwe sinshaka kwinjira mu bya gipasiteri, ariko hari bamwe baza batenga abantu ushaka no kumwumvisa, gashaka nko kumwumvisa, ubwo mfite n'ubwo bushobozi ndamwumvisa nyine kamwumvisirizamo. Ariko uwo si umutima wo muri Kristo Yesu. Umutima wa Yesu yahanaga, ariko harimo n'urukundo. Tuze duhana abanyabyaha rwose, ariko harimo urukundo. Tubanze tubereke inzira. Akanyuma ni urukundo, niko kanyuma mu ndangagaciro. Ni urukundo, dukundane, kandi nitukundane tituzimana, tuzatabarana, tuzafashanya, tituzacurana, tuzasangira. Akanyuma rero nari ngiye kurangirizaho nako gukunda igihugu. Gukunda igihugu ntabwo ari imisozi n'ubutaka, ni ugukunda abagituye. Ni ugukunda abagituye b'ubwoko bwanyu, cyangwa n'abo mwaturanye baturiye ako karere, baturiye ako karere. Hari abantu baza bibesha ngo wenda umunsi ngo twatashe umurenge tukabona nk'ubutegetsi bubereye abanyamurenge tukigenga, tukabona bakagira ngo none twobaho turi abanyamurenge gusa. Nta gihugu kiza kibamo ubwoko bumwe, tibibaho, titwona gitunganye. Ariko abamubona baheba twica, tuzabana dukora n'imirimo, ababembe n'abapfurero n'abashi n'abanyintu, tuzabana kandi tubakunda kugira ngo igihugu gitere imbere.
dukwiriye gukunda igihugu tukagitabara. Iyo tuvuga gutabara igihugu ni ugutabara bene gihugu. Igihugu ni akarere gatuwe n'abantu benshi bahuriye ku muyobozi umwe n'amategeko bishiriraho ngo babone uburyo igihugu kirangwa n'umuco mwiza kandi kigatera imbere. Igihugu ni akarere gatuwe n'abantu benshi bahuriye ku muyobozi umwe n'amategeko bishiriraho kugira ngo abagenge. Kandi igihugu ni ikintu kirangwa n'imbibi. Ubu mubona abantu bagenda batakaza ibintu byinshi, ni ukurenga imbibi. Ni ukurenga imbibi. Ariko dukwiriye kumenya ko hari imbibi. No mu kuvuga ukwiriye kumenya ko hari urubibi aho ugomba kugarukira. Igihugu kigirwa n'imbibi. Itorero rifite imbibi zaryo aho zigarukira. Rero umuco ugizwe n'ibintu byinshi nk'uko twabivugaga, ariko dutangire twirememo gukunda igihugu no gukunda bene wacu no gukundana no kugaragaza indangagaciro za kinyamurenge. Murakoze, murakarama, muragahora n'Imana.